Murakoze cyane. Mwatangira wenda mbwira abadukurikiye mu buryo bwimbitse. Murakoze cyane. Nitwa Kanyandekwe Jean Pierre. Ndi umukunzi w'umurage w'umuco n'amateka by'u Rwanda. Mba mu mashyirahamwe atandukanye, ariko ajyana n'ibyo ngibyo, ni ukuvuga mu macukumbuzi b'ireme ry'umuco n'amateka, mu nteko izirikana, hanyuma n'ishyirahamwe rivutse vuba ryitwa Inkogoto y'Umurage. Ibyo rero, aha rero nsanze ni mu busitani bw'ibimera gakondo. Hanyuma nkaba navuga ko ariho ari aderese yanjye. Ubusitani bw'ibimera gakondo. Ese iyo umuntu avuze gakondo, akavuga karemano, akavuga kamerano, ayo magambo atandukanira he, ahurira he? Ibimera gakondo ni ukuvuga ni ibyacu, nta mvamahanga birimo. Gakondo nta Nta mvamahanga iba yarigeze ivangira. Gakondo nyine bivuga ni icyawe nyine cya navuga ni icyawe. Cyawe warazwe, wavutse ubona, mbega nta mvamahanga birimo. Hanyuma nibyo rero nateye hano mu rwego rwo kubibungabunga. Harimo bitandukanye, hari ibyakoreshwaga mu buboshyi, cyane cyane ni ibimera byo mu mazi, intaratare, igikangaga, ubusuna n'ibindi. Hari ibyakoreshwaga mu migenzo, imihango n'imiziririzo. Hari ibyakoreshwaga mu nzira z'ubwiru. Hari ibyitiriwe ahantu. Navuga ko ari ibyo ngibyo bigize ubu busitani bw'ibimera gakondo. Ibimera gakondo ndetse imibereho y'Abanyarwanda kuva mbere y'umwaduko w'abakoloni kugera none, wasangaga ahanini ubuvanganzo nanone bubigarukamo cyane, nk'uko bivuze uti hari ibimera byavurishwaga, hari byari birimo imitsindo, hari ibimera byakoreshwaga mu nzira z'ubwami, ariko ugasanga hari n'ubuvanganzo bujyanirana nabwo, dore ko hari n'abaganga gakondo badatinya kukubwira ko hatavura umuti, havura imitongero. Ese byaba ari byo? Cyane rwose. Mbere yo gusoroma umuti urabanza ukawubwira. Ibyo ubibwira bikaba ubuvanganzo? Cyane. Reka mpere kuko icyo uko babwira umuti. Urawubwira uti sigigi uri igiti. Igiti cyumvira umupfumu, nk'uko umwana yumvira nyina, nk'uko umugore yumvira umugabo, nk'uko umugabo yumvira umwami, nk'uko umwami yumvira Imana. Uti kwakwanya ukore nka kwa kundi, uramutse utabikoze nzakurandura, nkwanike, wume, ucane. Hanyuma rero ikimera kikabyumva. Naguha n'ikimenyetso cyerekana koko ko ibimera byumva. Ngwino mbikwereke. Ikaba n'umwihariko ku mibanire y'Umunyarwanda n'ibimera. Iki ni ikimenyetso cy'uko ibimera byumva. Aka niko bita? Bakita mahwera. Mahwera. Ubwo iyo ugikozeho cyumva ibyo kibwiye maze kigahwera. Kigahwera. Ndakeka benshi baragiye bakina nayo bakiri bato. Yego. Aka katsi na nijoro kararyama. Abana bakita nyiramabumba. Nyiramabumba. Na nijoro kiraryama. Iyo bigeze nijoro karahwekera rwose. Hanyuma mu gitondo kakabyuka. Kakabyuka. Nuko ya mibereho n'imibanire y'Abanyarwanda n'ibimera rero igatangirira aho ngaho. Kuki se ubuvanganzo bugarukamo, cyangwa duhereye ku izina ubuvanganzo ubwaryo bwaba bishatse kuvuga iki? Impamvu ubuvanganzo bugarukamo, nkeka ko ari uburyo bwo kugira ngo babashe kubibika mu mvugo nziza, mu mvugo iboneye kandi yoroshye gufata. Ubuvanganzo.